Uyu wa gatatu tariki ya 19 Kamena 2024 hamuritswe uburyo bw'ikoranabuhanga aho umuntu ushaka gushaka icyangombwa cyo gushinga ivuriro azajya abisaba atiriwe abanza kujya kuri Minisiteri y'Ubuzima ahubwo akabikora yifashishije ikoranabuhanga. Ubusanzwe mu gusaba icyangombwa cyo gutangira ivuriro wasabwaga kujyana ibyangombwa bisabwa kuri Minisiteri y'Ubuzima hanyuma basanga bituzuye ugasubirayo ukazongera kugaruka wabyujuje ariko kuri ubu azajya yifashishwa ikoranabuhanga. Munezero Angelo akora muri Minisiteri y'Ikoranabuhanga no guhanga Dushyamenye ICT akaba ashinzwe gushyira gahunda za leta mu ikoranabuhanga avuga ko ubu buryo bwamuritswe uyu munsi buri muri gahunda yo gukomeza gushyira gahunda za leta mu ikoranabuhanga mu rwego rwo korohereza abanyarwanda ndetse n'abakenera serivisi zitandukanye muri rusange. Mu by'ukuri leta y'u Rwanda ifite gahunda gushyira serivisi zose ku ikoranabuhanga ku buryo umunyarwanda ahari hose mu gihugu cyangwa se undi mushoramari ashobora kubona izo serivisi bimworoheye atabanje gukora ingendo hirya no hino. Numvise ko nka mbere byasabaga ko umuntu ushaka gutangiza clinique mu Rwanda akora ingendo ajyaho Minisiteri y'Ubuzima ikorera atwaye impapuro nyinshi rimwe na rimwe bikamusaba gushaka ubushobozi bunini bwo kugira byose abashe kubikora ariko mu by'ukuri kuri ubu ngubu ibyo bikaba bikora hifashishijwe ikoranabuhanga. Mu by'ukuri wa muntu turamworohereje kugira ngo abashe kwaka serivisi ayibone ariko nawe afashwe vuba atangize ya clinique abashe kuvura abanyarwanda. So rero biri muri gahunda ya leta twari twarihaye yo muri NST1 yo kugira ngo serivisi zose leta iha abaturage zibashe kujya ku ikoranabuhanga bityo byorohera abaturage aho bari hose mu gihugu. Angelo kandi yakomeza avuga ko bo mu Rwanda hari urubyiruko rwinshi bitanga amahirwe ko bakiri bato babasha guhanga imishinga yakemura ibibazo byugarije isi babyaza umusaruro amahirwe bafite mu ikoranabuhanga. Two u Rwanda mu by'ukuri dufite abajene benshi urubyiruko so usanga ahanini aribo baza gupiganirwa ano masoko kandi mu byiza by'i public procurement for innovation cyangwa se amasoko ya leta ajyanye no guhanga ibishya nuko tudasaba ibintu ubundi bisanzwe bisabwa mu yandi masoko ya leta wenda nko kuvuga ngo ese twereke ko wenda ufite ubunararibonye bw'igihe kingana gutya cyangwa wize ibintu ibi n'ibi icyo tuba dushaka ni ukureba ko ufite ubumenyi bwo gukora ikintu mu rurimi rw'icyongereza dukunze kubyita ko umuntu ujemo aha atwereka prototype y'icyo aba ashaka gukora cyangwa se atwereka produit itararangira ariko akatwereka ko azabasha gukora bya bintu kugira ngo tubashe gukorana. So rero nibwo buryo mu by'ukuri bubasha gutuma urubyiruko rwacu narwo rubasha kugira amahirwe yo kubona amasoko ya leta kandi mu buryo twabonye nk'uko wumvise abantu babisobanuraga ni uko ubu buryo bw'imikorere butuma ibisubizo rwa rubyiruko ruhanze bikemura 100% ibibazo byari bihari kuko haba habayeho gukorana muri rwa rugendo rwose rwo gukora icyo gisubizo gikemura cya kibazo gihari. Silver Bagunya ni umuyobozi w'ikoranabuhanga muri Minisiteri y'Ubuzima agaragaza impamvu batekereje gushyiraho ubu buryo ndetse akanagaragaza umusaruro iyi gahunda yitezweho gutanga. Mu rwego rw'ubuzima tugira serivisi ishinzwe gutanga ibyangombwa byo kugira ngo umuntu atangire kuba yakora ivuriro. Ivuriro ni ukuvuga ashobora gukora ivuriro riciriritse, ashobora gukora ivuriro rinini. Ayo mavuriro yose rero Minisiteri y'Ubuzima niyo iyaha uburenganzira bwo gukora no gutangira. Hari ibintu rero bitandukanye Minisiteri y'Ubuzima iverifiya cyangwa se irebaho kugira ngo iguhe icyo cyangombwa. Ibyo bintu rero uko bigiye bitandukanye tubisaba umuntu akabizana ni ibyangombwa byaba iby'abakozi byaba iby'ahazakorera byaba iby'inzu azakoreramo ibyo byose turabireba. Ibyo rero umuntu yabizanaga mu buryo busanzwe akabizana ari amadokima menshi cyane ayikoreye. Ikibazo rero twashaka gukemura ni uburyo bwo koroshya iyo process, ni uburyo bwo koroshya iyo nzira tugakora ku buryo umuntu ari iwe mu rugo atavuye mu rugo akaba ashobora gutanga icyifuzo cye ko ashaka gufungura ivuriro hanyuma tukaba tukaprocessinga dosiye ye hanyuma nyuma y'igihe gito cyane tukaba dushobora kumuha icyo cyangombwa akandukanyuramo gato ni kamwe kugira ngo tujye kureba aho akorera. Nicyo cyonyine gituma duhura nawe naho ubundi kubera ko tuba dukeneye no kureba inzu yubatse gute ariko ubundi icyangombwa cya prying uri mu rugo ukaba ushobora no kugisohora uri mu rugo unyuze ku irembo.
Kaba ministeri zagize uruhare mu gutegura ubu buryo bwamuritswe uyu munsi ndetse n'abafatanyabikorwa bazo bose bavuga ko bazakomeza kwegera abanyarwanda mu gukoresha ikoranabuhanga hagamijwe gushyira mu bikorwa gahunda ya leta ikubiye muri NST1 yo gushyira gahunda zose za leta mu ikoranabuhanga.